aruko gitsina gore kirishwe imbere nyamara ahubwo ntarebe ngo arebe impamvu yatumye bikererwa ibyo byose. Ikindi ni uko zimwe mu nshingano abagabo bari bafite bazitaye bazihariye abagore mu buryo bwo kugira ngo bacike intege mu kwiremamo icyizere, ibyo bigatuma umugore yijya akimara mu bushobozi agenda agira, ariko kandi nubwo abikora akabikora atabishoboye kubera ko umugabo yamutereranye. Bamwe mu bagabo ahangaha hanze iyo babonye umugore nawe yafashe gahunda yo guhaguruka akareba icyo akora, ntabwo ibyo ngibyo abifata nk'uko umugore nawe yishatse n'imbaraga agiye kugerageza amahirwe, ahubwo usanga abifashe bigatanga indi sura itari yo mu muryango. Icyo kikaba kimwe na none mu kigenda giteza amakimbirane hagati yabo, ahubwo cyakabaye icyo gukemura ikibazo cyaba kiri mu rugo. Ibi byose rero byaje kugaragara ko bikurura amakimbirane mu muryango ku mpamvu y'ubushishi tubona muri bamwe na bamwe batashatse gusobanukirwa uburinganire n'ubwuzuzanye. Igihe kimwe nari ndi muri bisi yajyaga mu mujyi, noneho uziko muri bisi haba harimo ibitsina byombi, abagabo n'abagore. Noneho njyewe nagiye nsanga bari mu kiganiro kijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye. Abagabo bo bumvaga ko barwana intambara yo gusobanura ko abagore ntacyo bashoboye. Abagore ntabwo bakigirwa ngo bumve, abagore si umugore bamukuriyeho aba yaguze agenda, umugore se ubundi buriya bashoboye iki? Ubu buringanire bwaje gusenya ingo nyinshi, mbese babivugagaho ibintu byinshi bitandukanye. Nyamara twese tubisobanukirwe ntabwo ari uko nk'uko bihagaze. Uburinganire cyangwa se ubwuzuzanye ntabwo bivuga ko umwe aruta undi akamuhagararaho, ahubwo nubona hari icyo mugenzi wawe ashoboye ukwiriye kumutera ingabo mu bitugu kugira ngo akimenye neza, naca aha ngaha ugaca aha ngaha muzahurize hamwe mu kurwana mu iterambere ry'umuryango. Ubwo rero numvise njyewe bitanyubatse na gato, ku buryo nababwiye nti rero reka tubanze twumve uburinganire icyo buvuga muri iki gihugu cyacu. Uburinganire buhagaze gute? Mwibuke ko mbere nari nababwiye ko mu nzego zifata ibyemezo habagamo abagore bakeya, ariko ubu ngubu murabireba ko abagore barimo ku buryo buhagije. Ndetse ahubwo nidukomeza ukuntu turimo twirukanka, uzasanga twagize n'umubare munini, ngira ngo murabibona ko no mu mashuri iyo winjiye mu ishuri usanga abana b'abakobwa nibo benshi, ndetse usanga no mu mitsindire yabo baza gukubita uburyamire ari benshi. Icyo cyose ni ikigaragara rero ko igitsina gore twari dushoboye, ahubwo ntabwo twigeze tugira aho tugaragariza ko dushoboye. Iryo hame rero rya kera rikaba ryaravuyeho, tukaba dusigaye navuga ko twemaranye mu bushobozi bwacu kandi kubaza igihugu cyacu. Kubera rero iyo mpamvu y'uko uburinganire cyangwa se ubwuzuzanye butarumvikana mu muryango hagati y'abashakanye, haracyari urugendo rurerure kugira ngo umuryango nyarwanda ubashe kubana mu buryo butunganyije nta makemwa.
amakimbirane arimo tuzabikora rero dute twebwe abategarugori tutabe agira agira imico mbese umugabo ntabwo yayumvaga neza umugabo rero kubera ko yari bugufi yari yihisha ahantu nyinareba ahari buturuke ko yaza hanyuma araza bose barinjira ubwo natangiye kuvuga nk'aho umugabo njye nigeze mbonana nawe nuko umugore rero nza gusanga umugore mu by'ukuri yarikuriye imitungo yose urumva umugabo yagiraga akazi noneho akazi ke kaza guhagara kuko yari afite amazu akodesha icyo gihe yari afite akazi yabwiye umugore ati fata inshingano yo gukurikirana izi nzu uyu mutungo ujye wishyuza njyewe urabona ntabwo mboneye umugabo rero agakora ukwezi agahembwa akagira utwo asana cyangwa se akanayarya nabyo birashoboka nyuma rero akazi kikaza guhagarara gahagaze umugore n'ubundi akomeza inshingano ze amafaranga akayafata yose akayakoresha ibikorwa kandi ubona ko ari iby'ingirakamaro gusa ntajye inama n'umugabo we nibuke ko ntangira iki kiganiro nababwiye ko nta nama umugore yajyaga n'umugabo bitewe ko umugore bafataga ko nta nama agira nta gitekerezo kizima agira uwo mugore rero we yari afite ibitekerezo bizima mu by'ukuri gusa icyabuze ni ukujya inama n'umugabo we ati uku kwezi habonetse ibihumbi 500 ese tubikoreshe ko abana bagiye ku ishuri aya mafaranga tuyakoresheje hakaba hari twagiye dupfa mu ngo mu nzu zitandukanye ariko umugabo we ntatumiye ariko umugore akadukoresha nyamara umugabo we ntabwo yabibaraga ko yakoresheje mu nyungu z'urugo we yabaraga ko yikubitiye umufuka we ubwo rero umugore we yaje kuvuga agaragaza uko abigenza mubaza impamvu ataganira n'umugabo we ngo amubwire ibyo agiye gukora ni kenshi rero natwe mu buzima bwacu dufite akazi bamwe baracuruza ukagira ukabona nk'abakobwa babana agenda amenya uko ateye navuga imico ye uwo mubana uzi imico ye uzi aho agirira imbaraga nkeya uzi aho ashoboye numara kumwiga rero ukamumenya uzamenya uburyo umutwara kandi n'uwumwiganiye ukagenda neza mu muryango wanyu dufite rero igikorwa cyo kumvikanisha uburinganire mu muryango wacu cyane cyane abategarugori ndetse ku ikubitiro rya mbere abahagarariye abagore guhera ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'igihugu dufite igikorwa kandi politiki y'igihugu yabiduhaye kubera ko ibona ko tubishoboye tuzahura n'amakimbirane mu muryango wacu ariko kandi ntabwo tugomba kuyahunga tugomba kubana nayo buhoro buhoro kugeza tubishyize ku murongo cyane ko twe twamaze gusobanukirwa ko impamvu yabyo ari uko kera byari byarabaye nk'umuco uwo muco rero tugira amahirwe kuko harimo abenshi bagiye bawuga ndumva abawusigaranye nibo bake aho rero bisigaye barakomeza bihangane ariko kandi bafata n'ingamba nk'uko nabibabwiye cyane ko n'ubuyobozi bwacu nayo iyo gahunda buyumva neza ku buryo buzajya butegura ibiganiro kugira ngo bazagende basobanukirwa neza ntabwo navuga ko
no mu bagore harimo abadasobanukirwa uburinganire nabo barimo bagufashe nk'uko butari ugasanga aho gukemura cya kibazo na wagiye kugiteza bitewe n'uko yumvise ko politiki y'igihugu ibishyigikiye kubanza gusobanura.